Kisarori Comedy. Isaha ko yanjyanyira kangere njye mu kazi, chérie. Akira, akira. Se uri mu bitara mu cyumba, uri mu ntabwo uzi ko mba ngiye kujya mu kazi? Nyine hari ibintu nari ndi gutekereza. Uri gutekereza? Ufite ikibazo? Oh, no. Nawe urabizi, hashize igihe kinini nta kana dufite mbese. Oya, ntukangure kuri ibyo bintu, jya wihangana. Ubu nari ngiye kwigira mu kazi nimere neza, ariko numva ahantu byukanye ibyo bintu. Ngiye mbwiye yuko iwacu turabyara, ikibazo niwo gifite, ntubyara. Hasi chérie, kamubaza. Kandi ujye umbabara, ntugatume mvuga kuri ibi bintu. Hasi chérie, ni utabyara. Ntabwo ubyara. Chérie, tuzajye kwa muganga basi. Ariko kwa muganga ibiki? Nta mukuru wawe ugira, nta na nyogosenge. Nimba ntawe ufite rero ngo bakugire inama, uzashaka ahantu ujya ndabakugira inama, kuko ntubyara. Uranyumva neza? Kandi n'ubu unteye umutima mubi. Rekera chérie, rekera. Mbabara, n'ubu unteye umutima mubi. Uzi kugenda abandi bagabo nta kana, tumaranye imyaka 8, ntabyo uriramo. Ndekuza ngende, ndekuza nigende. Tuzajye kwa muganga basi. Kwa muganga ntabwo urimo, nta nyogosenge ugira ngo akugire inama. Mbese chérie, Uzajye ujye ufite ikibazo. gusenya, ntabwo ari bubone. Uzajye ufite ikibazo, nta kibazo mfite. Ndekuza kandi ubwo nagiye. Ndekuza, nagiye, ndekuza. Iyo mbimenye nanjye ntabwo nari kugenda. Later. Uzajye kwa muganga wowe ufite ikibazo, ngende muzima. Kumara umugabo wanjye kuko yahinduwe neza. Mwana, kuki wampaye umugabo nk'uyu koko? Kumara, nzakora iki, Mana? Mana, kuki koko utampaye urubyaro? Mana, kuko nagukoreye iki? Gusa Mana, nzajye mu bapfumu basi. Oh, no. Bandebera umugore koko, ubu narashatse cyangwa narekeje abandi? Uru rugo ni ukubona njya nkanywa nkateteshwa, ariko Mana, kuki wanyimye urubyaro? Basi imitungo yose ikayigumana koko. Ngomba kujya mu bapfumu, ngomba kujya mu bapfumu. Ntabwo ibi ngibi nabivamo rwose. Warambabazwa n'umugabo, ndizwa n'umugabo, nariye, naryamye, nagize gute, ariko nta rubyaro mbona. Hoya yanjye, reka, reka, reka. Umeze nk'umugabo washakanye urubyaro, mbona ibibazo byenda kukumena umutwe, bimeze bite? Later. Shabyo rero kirambi ugura, ntabwo ugira wamenya ibibazo by'abagabo rero. Ushaka kuvuga zirara zishya, bwacyo zikazima, ubwo urebye. Oh, no. N'ibihe bibazo? Nta mugore ngira. Ikibazo cyawe nkugira inama yanjye. Si ubizi ko twashakiye rimwe? Ibaze nawe imyaka 6 ubana n'umugore mu nzu, arya ibintu wamuhahiye, aba mu nzu umwishyuriye, umwambika, umutunze, buri kintu cyose uzi nyine abagore bakonsoma, nta n'akazi agira, aba nta mwana yabyara. Mbese ikibazo ni wowe, ni umugore? Ni umugore shaho uririrwa umaze asenga. Ikibazo ni njyewe ko abagore bo batabyara. Icyo nicyo kibazo cyanyu rero, kwihererana ibibazo. Hari undi se ubizi byabayeho? Njye nkufitiye igisubizo. Uravuze ngo igisubizo? Yego, cyane rwose. Kimeze gute ra? Mbwira, wenda nanjye wabona nsubirijwemo. Igisubizo kirahari rwose, ukagenda ukavayo rwose umugore wawe wamwemeje, ubanza no kweseya. Later. Uravuze ngo igisubizo, umugani wawe. Wamvuye wa muntu. Nawe ntabwo wabyaraga, nako umugore wawe ntabwo yabyaraga. Byari bimeze rwose. Kagira Ariko ubu ngubu. Ewana, umugore ndamwemeza. Sunzi se. Ndakuzi reka, n'abapeti ba ese sinjya mbabona hariya akaryo bintera agahinda ahubwo. Njyewe nkigera mu rugo, umugore wanjye asigaye avivura do mera gutya. Wa mugabo rukuri, ibyo se nyine nuko nabikora, hari n'akandi ka gutya kamuzamura, ariko Petero. ntacyo bitanga kuvomera mu rutete. Ubu se aka ka gutya ujya ukabasha? Waretse urwenya wa muvandimwe we, uri umukomediye, uri umuki? Njye nakubwiye ko umugore wanjye atabyara. Ikibazo ni uko yananiye cyangwa ni uko atabyara? Umva nani, ikibazo nacyumvishe. Ni igisubizo rero, cyangwa se niba nta gisubizo ufite umbwire nikomereze n'ubundi iyo narenge. Ukaba wambwira rero ko mfite ibisubizo, mbwira ibyo bisubizo mfite, cyangwa niba nta nabyo nigire mu rugo. Nose umva se, mufite agatekereza. Mbwira, ntari ibyo nibyo nshaka. Nta kuntu wamumpa nkabanza noneho nkamugutesitingira fresh, nkamumanuka nkamugukorera ewa. Sawa nyine, sinzira urota ibindi. Umugore wanjye nubwo atabyara, kuko nahita nguheza umwuka iminota 2, kumva ngo umuntu yishyura ntabwo kwica, ariko bakamfunga bakanjyana. Oya, nanone ikintu cyazana. Nimba ari ibyo wari umfite ahubwo ubwo nagiye. Oya. Ubwo reka njye. Oya, reka nkugire Mbwira rero, nta kibazo. Reka nkugire. Mbwira shapurisha. Oya, mbabara nkugire inama rwose, kuko uri Ikibazo ni uko inshuti numva yanjye, inama urabizi. zawe zose zuzuye ububwa, ushobora kuba uri Reka akabwa akagabo. Inama zawe zuzuyemo ububwa, wakagabo, ushobora kuba uri akabwa. Oya, njye ibintu nkubwira ni ibintu niyise bito. None se ku buryo umpagarika hano ugambire kumbwira ko uvuga ngo uzandongorere umugore? None ko yakunaniye, dore ubundi. Ibyo ngibyo, ibyo ko ari byo wigira ugishyire hano. Noneho katugende mujyaneyo, mujyane. Bambwira ikintu rero wari undangiye ngo mu miti n'ibiki, mbwira ibizima ndi kwigendera. Tujye ku mupfumu. Umupfumu? Njye njya mu bapfumu se? Njye njya mu bapfumu? Ngaho hamaho, noneho uzaba ingaramakirambu, uzapfa n'ikaramu. Ibyo ukeneye se. Orohamo nyine tuvugana ku kantu ko gupfandikara ko ahubwo mbwira ngo umupfumu ari hehe, akoraho rikaka vuba ugende mbwira. Amese ukahava umenye ngo bimeze gute. Ndigiyemo nkamenya ngo arayifite. Birimo gusa se. Ahubwo se ni uguca Y'impanga, y'impanga. Ni uguca hano, ni uguca hano. Iramanuka rwose. Turaca twagiye, ariko uretse gakeya n'ubundi wanjye, dore ni ahangaha, si uhazi se? Reka ngireyo mbanze nzanura umugore wigize ingumba. Watugenda umuzane. Banze muhuba. Tugenda umuzane. Ni ngombwa ko tujyana, kanze Nta muzane. kibazo, nta Guma hano kibazo. wowe, Oya, ntutinde. tugende umuzane, Kanze nta- muzane, ntari ko tujyana iwanjye. Guma hano, nta kibazo, ngenza n'uw'iwanjye. Niba tugenda. Muzane, muzane, muzane rwose. Cyangwa ko bavuga iyo ndayariye, ariko abantu b'imbwa babaho we. Aya ndayariye rwose. Zana umugore nkwereke ko bake. Fasha madamu we, kingura banguka, ngwino nta wigeze ngo uzabyara utabyara, tugende mujyane mu bafunzi. Bazane njye gasake. Ibyo ngibyo si ibintu rwose wirirwa umbwiriza, gira vuba, nuko mbona ahubwo ndambiwe. Ko mbona ntindiye, bantindiye ngo njye kubanza gusoma rimwe sha, ukabisoma kandi mu yawe. Tuba tugenda sha, dore uyu nguyu niwe rero ugiye kunyereka muganga. Ah, ni uyu mugore wawe se? Nimba mutunze nk'ubu ava, ariko sha Wagenda kubipfiramo. kurebera Utaza umugore. kubipfiramo. Ese wowe urandahiye? Tuvugane iby'abaganga. Ese kutabyara bimenyera ku isura? Mbere na mbere banza. Ntaranagira aho unjyanye. Banse y'iki? Zana nk'icumaho. Njye ngiye kukujyana kwa muganga, uyu nguyu ugiye kunyereka. Mbese ngendera. Nahise uri kumwaka amafaranga, wowe nturanatuvura, winyifuza wankureye. Vugana nawe. Nimba ngende kuvugana nawe. Ushaka amafaranga, sicyo kibazo. Ngiye kuguhereza inoti y'5000. Gira vuba. Ane ndayaguhereza twagezeyo. Nta kibazo, gira vuba. Nta mutima mubi, wowe mugore ndamugutwaza. Amafaranga nimba wayabonye, ndekuriza umugore tugende, cyangwa se nibyo kwivuza ubundi ngende. Oya, umugore ndamugutwaza. Imbere tugende. Rara. Imbere tugende se. Ibintu Aho si tugeze aho. ukumvikana cyane cyane, ikomereze, ikomereze si uw'abandi. Yego nyine, nabyo ndabikeneye. Oya. Nyine nikomere. Reka wikwivumbura, ni mu buryo bwo kugira ngo Natwe umwana turamukeneye rwose. Tugende rero. Ariko nyine ureke Oya. ibintu kugenda ufashe cyane. Rara. Oh, no. Umugore ndamugutwaza. Oya. Noneho nigendere. Aha tugenda ari. Dusubize amafaranga yacu. Ngazana rero mutware. Ariko urafata akaboko gusa. Ni akaboko. Ndamutwara. We tugende, we. Ariko nagira ndashaka we. Ese ibintu turabipfa? Nivuga oya, ntawe byo gupfa, reka nigendere. Bashaka tubirwaniremo. Oya, Amahoro. reka nigendere aho kugira Byo ngo kugenda nanone, byo kugenda nanone. Shira igituza nawe. Aho kugira ngo tubirwaniremo. Aha ngaha ntari ibibazo, reka tugende. Ngaha muze tugende, muze tugende. N'ubundi Oya. bwo wawe shira nawe ngiye. Oya, reka mujyane. Turamujyanye. Ngwi muze tugende. Nta kibazo. Bijyanye noneho ko bitagikora, abahungu banjye bagiye mu kazi, bagiye. Buto zanjye ko zitagikora muri iyi minsi, byagenze gute koko? Kambabaze abakuru, bimeze bite muri iyi minsi? Ndabona ngiye kubona umukiriya. Wa mugabo we, nta kintu wambuye. Urabizi neza ko bibuze kubyara. Noneho Wimanika cyangwa se Shira, wihamba. wigenda uririmba indirimbo z'agahinda. Ndapfusha kabiri se, ariko wambara ukajyana iyo njyanye, ukajya kureba umugore. Agahinda karakanyagwa. Ukarota wihamba cyangwa se wihamba. Uko bavuga ngo iki? Se yanjye, nta kintu mba. Tugezeyo se? Ukarota wihamba cyangwa wiyahura. Ntabwo ari abo banyura. Iyo baje kureba abakuru banyura aha ngaha. Mwiriwe mu Nta muntu uzigendana inkweto iwanyu. Utabare babyeyi. Urashaka iki? Abakuru baravuze ngo ugomba kumanza gutanga amafaranga y'umufuragiro 10,000. 10,000? Niko bategetse. Abakira nta muntu bakizeba bose nkaba iki si ikimenyetso. Nuko abakuru bakura. Dore abambere barakize, dore basiga n'imyenda y'imbere. Imyenda y'imbere. Reka nongere mbongere. Inama zirajya mu mutwe. Mwari munyatse amaturo. Abakuru baravuze ngo Ntangiye kugira ubwoba. Abakuru baravuze ngo nyuma y'iminsi, kanongere mbabaze neza. Nzi ko mutangiye kurwana. Yababwiye ngo ntabwo iwanjye ngo barwane. Nawe ndakubwira. Asanzwe azi. Aha ngaha bagendagaho. Yego mubyeyi, turebe turebe. Ko mutangiye kurwana. Turebe turebe turebe. Nimutuze. Barebera umuti. Gusa chérie, uzi ko turi kwa muganga? Mbaho umuti, uzagaruka muze kunshimira munzanira isake y'umweru. Ariko se mugabo, urakora? Kira mbaho abakuru bampaye. Ntabwo Ukoresha mfite. umugore akagabo. Nuko nabazanye nk'abavandimwe, ariko mwigira ikibazo. Okay, ngaho amahoro rero. Wigira ikibazo, wigira ikibazo. Mwatuze. Murakoze rero, mugende. Murakoze. Mugere amahoro. Igikorwa cyarangiye umunota musaturiye. Uzongera kuntuka. Oya mugore, ndagukunda nuko. Uhora untuka. Oya, ndagukunda, ngukunda nk'inkima. Ibyo twavuganaga byarangiye, byarangiye. Hano rata mugore We mwiza. mwitonze, ariko twazanye. Ariko watuzaniye ubu. Mbese wanjye Watuzaniye ubu. Twazanye ariko. Umugore mwiza. Ubundi ndagukunda kuva kera nuko. Mba mbabwire, ntabwo mwansiga gutya. Genda, genda. Haguruka tugende ntacyo. Urabona Ikibazo ni wowe wa mugabo, ikibazo ni Tugende. wowe. Tugende tujye koga. Ikibazo ni wowe. Umva kagabo, byuka. Yavuga. Byuka. Amafaranga yose nawe utakaje ndashaka nyabone hano. Teka mutwe gusa. Amafaranga agenda nabwo nayo. Uyu ni umukuru arabizi. Ntabyo akora. Rero ngiye kuhatwika hasi. Njye hano ngiye kuhatwika. Ndashaka Rero mu mudugudu wanjye ni ibiki? Ubona rwaye umuhereza 30,000, amafaranga yanjye yose ndayashaka. Ikibazo kigiye nshaka amafaranga yawe. Hanyuma ni Dore ko yewe. Yose wansubiza amafaranga yanjye. Uyu namuhaye 10,000, umukuru w'ejo. Ariko mujye mwibuka yuko bizakwirirwa n'abapfumu namwe yuko mwatangaga. Ariko umuyobozi kuko Wayitanga wayihawe cyane. Mugabo wanjye, kuki watumye Oya tuza? madamu, mbabarira. Mbabarira. Aho kugira ngo mujye mu bapfumu. Nibwira umugenzi. Umugore mwiza ntabwo abyara. Tugende nyine ubwo.